murabona ko byahiye ahubwo noneho reka reka nkumvire nyine ngasekerera hano nimba hari akazi keza kaho muri iyi si akazi ko kurya akazi ko guteka kurya uteka kurya kurya byubaho ngiye kubumvira birasa neza c'est très bien mukabonesha dusa neza ngo mugire ngo Imana ntiyatudimbiyemo ngiye bibutse karaga arifi nkomeje kubigushimira nkomeje gushimira yamvanye kundagara z'umunyu ikaba ingejeje kuri file file hanyuma noneho sina file gusa ikaba isigaye inyoherereza abakozi ba hoteli Amina ngo baze bantekere iyo ikomeze yubahwe yose komeza ushishe mama Charlene urumeze te umva abapagani bajya bavuga ngo ntiwahaho n'umwana akabakiri sipe n'umwana Hanyuma ni wahaho n'umwana. Mm. Utaremere ko abapagani. Mm. Hanyuma rero kose bira Imana nyagasani. Mm. Imana ni nge nayo. Rero sha umva ko muyiva. Yupo yaho se yifi nayikure. Bari muri ka nge nitonze ni giye cyanje. Ey basi ndi kumwima. Wewe warabihase. Twebwe ngo namutetse urya ngo baratesting. Ngo burya ngo numwukura hasi. Oyo babana jabo yariko. Charlene nkuko mutumenyereye mbese mwatubonye ko turi mu gikoni turabashimiye rero kubwa ibiganiro mukomeje kugenda mukurikirana byo guteka aho tubabwira ngo mugire ubugingo buzima buri mu mubiri muzima hanyuma tugomba kwiga guteka neza tutazajya dukenera kurya neza ngo tujye muri hoteli natwe iwacu tugomba kubyitegurira mumaze iminsi rero mubona uko tugenda tubagezaho guteka hanyuma uyu munsi dufite umutumirwa ariko utari umushyitsi turakwakire kuri mama Charlene nakoze cyane yego hanyuma ibwira abantu badukurikiranye nubwo nubwo bakuza ariko harimo bakubonye uyu munsi yego ku basanzwe bamenyereye cyangwa batamenyereye nitwa chef Cedric yego ya umunsi rero mama Charlene akabengiye kunumira tukaba tugiye gutegura ifi hanyuma ikindi murabizi ko ibintu byose dukora tuba twakarabye mu ntoki nta mwanda urimo ubu rero ugiye kutwereka uko dutegura ifi turifashisha ibiki ya tugiye gutegura trapia fish na amafarobwa muri Nile River yego ya turakoresha iki rero tugiye gutegura ayo mafi nayo yego yitwa iki fish fillet ya ki kandi ari mu bwoko bwa tilapia yego mwabyumvise fish fillet mu bwoko bwa tilapia urumva ko hari ubwoko bwishi tubwitwereke rero ibintu turi bukoreshe muri aya mafi ni ibihe ibirongo ni fish yacu tugira black pepper yego ubibona bayibonye tukagira cyo bita garlic powder yego tukagira soy sauce tukagira namavuta tukagira na garlic tungusumu nziza yego mu buribwa akindi turi bukenera mu mafi nibyo byonyine tukakinamo n'imyunyu hano dufitemo magi tukagira n'umunyu usanzwe Nta bindi by'akakanya nibyo tujye gukoresha. Oya ibintu byose biri bujemo ni ibiki? Nibyo ngibyo tubwiye. Nibyo ngibyo. Yego. Ibyo nibyo turi gukoresha. Hanyuma rero twereke ukuntu tugomba kwitegura harabanza iki. First of all turabanza dugakata. Tujye gukata ifi yacu. Yego. Tumara kuyikata tuyimarine. Twatangiye.
Cameraman ni yegera arebe ifi ya terapia ukuntu ibimeze. Murebona rero ya terapia yacu ni yingiyi. Ubwo uratwereka uko bayikata. Yego. Ye kubereka ko bayikata. Nuko yicamo kabiri hagaze. Cemo kabiri. Nabibonye. Yego. Hanyuma ugakata. Warangiza ugakatamo mo kabiri nanone utambitse. Mo kabiri nanone utambitse. Yego. Washaka nindi ukikatamo kabiri. Kuri make agapande kamwe kavuyemo dupande tune. Tune. Aje no kubamo turi tubiri n'icyo na nabyo nacyo bitwaye bitewe n'umuntu ugiye kwiteka. Yeah. Hanyuma reka dukomeze dukate n'izindi tubere kuko igikurikiraho. Twamaze kuzikata mwazibonye ifi zacu twateguye. Ushatse wagura inusu, ushatse wagura ikiro bitewe n'uko mungana. Yego. Yego, hanyuma ni iki ubu tugiye gukurikizaho iki? Tugiye gukurikizaho kuzimarina, bimwe mu bya bikoresho aberetse. Murabona ko twazishyize mu kantu k'agasorori, kuko turakoresha ngo agiye kuzimarina, kuzinika muri make, kwa kundi amafi ari buhoberane n'ibirungo warya, ukajya wumva gu zose z'ibirungo zirimo. Harabanza mu iki? Arabanza mu iki? Arabanzamo? Amavuta. Amavuta. Hano dukoresha sunseed. Yego. Sunseed ni iki? Ni igihwagari. Yego. Hagiye mu biko bibiri. Ibiko bibiri by'amavuta hano? Ikindi? Bikaba bihagije. Tugiye gushyiramo tungurusumu cyangwa se garlic. Akayiko kamwe karahagije. Yego. Arakurikira mu iki bakurikijeho tungurusumu? Yes, tujye gushyiraho iki black pepper. Yego. Kimwe cya kangahe? Kimwe cya kane. Kimwe cya kane. Kimwe cya kane cy'agapfundikizo. Yego. Hanyuma harakurikiraho iki? Hakakuraho soya sauce. Mwabibonye ko tujye gukurikizaho soya sauce. Harakurikiraho iki? Harakurikiraho umunyu. Yego. Aho turashyiramo gakeya ntabwo ari mwinshi kuko twashyizemo n'ibindi bifite imyunyu. Tukongeramo magi. Na magi. Yego. Yego. Harajyamo zingahe? Ebyiri zirahagije. Yego. Ngo ufashe ikindi. Kindi kijyamo ni iki? Nta kindi ni ukuvanga. Ubu ni ukuvanga. Ya, amafi yacu. Ok. Mwabibonye ko tugiye kuvanga n'intoki. Bibutse ko mugomba kujya mukaraba intoki zigasa neza mu gihe muri mu bintu byo guteka. Cyane rwose. Burya ngo isuku ni isoko y'ubuzima. Hano tukaba tumaze kuvanga amafi yacu. Akaba kugiyeho ifuru yo kuyateka. Kuyashyira he? Ifuru. Ifuru. Nta kindi kintu kijyaho. Nta kindi kintu kijyaho. Hanyuma aka kantu uragasigaho amavuta. Iyi ntuza. Hanyuma. Hanyuma nyuma ugasigaho amavuta. Kugira ngo bidafata. Ya, amafi yacu atazagufata. Harakurikira iki rero? Igikurikiho ni ugushyira amafi yacu. Yego. Tukaya bakinga cyangwa se tukayotsa. Tukaya bakinga. Yego. Cyangwa se tukayotsa. Yego. Ni ifuru. Byereko mwabibonye. Nyamuneka intoki zanyu zijya zigira icyo bita huzu. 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 Kuvanga amafi. Amafi ari mu bintu. Hanyuma ikindi. Byoroha gutekwa. Icyitonderwa hano iyo yashyizeho ni iki? Icyo umuntu agomba kwitondera mu gushyiraho aya mafi kugira ngo ashye neza hano ni iki? Ukuyatekana umuriro mwinshi. Mwinshi? Ni ukuyateka, kwitonda guteka aya mafi, ni ukuyashyira mu muriro. Cyangwa kwirinda ko zigerekerana, cyangwa zinagerekeranye ntacyo. Oya, kugerekerana ni ikosa. Yego. Kandi urumva ko nenda kuba umushefuriko. Hanyuma harakurikiraho iki hano? Igikurikiho ni ugushyira mu ifuru. Ubu nta bindi birungo bijyaho? Nta bindi. Yego. Ntabyo. Ok. Tukayatekera mu muriro mukeya. Yego. Twagiye. Igihe gisigaye gihenze.
twashyize mu ifuru rwose ntibashaka babereke kuko turaza kutugabanya byose Imana yarabiduhaye n'ifuru umuriro dushye ku karo gakeya gatuma yumuka yes none nyuma yaho nibwo turi bufate zimwe muri veggies nka pavro igitunguru cyangwa se yego dufunga ifuru cyibyo cyangwa ntabwo wayifunga Nganya ndi kwitoza kuba umushefu. Okay, ubwo ni nk'iminota ingahe? Eh hano. Mu minota 40. Tuzaza tugabanya umuriro. Okay. None uzigende ku muriro mukeya. Zumuke. Yego. None hanyuma nimbwo tubuze kuzisizoninga neza na vegetables. Yego. Ibindi babitegereze. Eh ibindi bategereze. Hanyuma ya minota yashize tugiye kureba muri furu uko amafi ameze. Yego. Urabona ko ya mafi yacu yabaye neza. Kara yanahiye. Twagiye kujya hiki. Tukaba tugiye kugabanya umuriro. Yego. Noneho hari imboga nkuko nabibabwiye mu kanya kashize hari imboga tugiye gusa. Tubibutse ko do nabanye ziga. Izi nizo zikoramo muri foro muzazigore muri tedeni cyane rwose yego aha ukaburamamaje yego izi mboga naziteguye ni igitunguru ni pavro reka tubereke yego pavro y'icyatsi pavro y'umuhondo iy'umutuku hanyuma ni igitunguru nabanye ukuntu bikase na persil bigomba kuba bigaragara yego hanyuma twereke kudushyiramo harajyamo iki harabanze kudushyiramo ese hano ntaguhindurura ntaguhindurura nabo ndi byahindure kuko uya kubanyije ko yahindura ya mashinga yashwanyuka okay ngaho twereke uko nudushyiramo rero utungu tugiye kudusizoninga nakunyugake mutuvuta kudusizoninga niki nene nugushyiramo uburyohe kuvuga ngo ibitungu twabishyamo akonyo cyangwa se amavuta yego twagiye yego akonyo ni gakeya z'amahanga zarabatwaye pe batangirire hafi kinyarwanda kitazibagirana ni gakeya dushyiramo yego ntuvuta dukeya amavuta make yego kandi tuvuta amavuta make zambuga zanjye nzivanga ni ubivanga muri make ngo nuko mentioninga hajya oya no gusizoninga kuvanga bahanga yego murabona ko zimeze yego none ndangiza ashyire hejuru shya hejuru ya za fishi zanjye yego kameramana hegera reba ukuntu bisa neza rwose tugiye natangiye gusubiza mu ifuru iminota nk'itanu yonyine yego twose turatumaraho Economy ngo mutahe. Fenty vent yararenze ta. Gitunguru mbese ni ibintu ubona bisa neza. Yego. Hanyuma tugiye kubisubiza mu ifuru. Tukaba tugiye kubisubiza mu ifuru nibura iminota 5. Yego. Tukahita tubikuramo. Ya minota yashize tugiye kureba ukuntu yafi na bya birungo twashyizemo nyuma zamboga nako yego tujye kureba uko bimeze kandi iminota yashize ubanza byahiye pe ahubwo sugushya gusa byahoberanye aha urabona ko noneho bavugaga bati kubatekerezaga ko tutari buyegure ahanga tujye kuyegura kubera ko yamaze kuma yego tayagura mbese yahiye yamaze gufata kara ku buryo kuyegura nta kibazo byateza yego urabona ko arimo kweguka yego murabona ko byahiye ahubwo noneho reka nkumvire nyine ngasekerera hano nimba hari akazi keza kaho muri iyi si akazi ko kurya
akazi ko guteye kurya uteye kurya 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 byubaho ngiye kubumvira birasa neza c'est très bien ukabonesha dusa neza ngo mugire ngo Imana ntiyatudimbiyemo ngiye bibutse karaga arifi nkomeje kubi gushimira nkomeje gushimira iyamvanye ku ndagara z'umunyu ikaba ingejeje kuri file file hanyuma noneho sina file gusa ikaba isigaye inyoherereza abakozi ba hoteli Amina ngo baze bantekere iyo ikomeze yubahwe komeza ushishe mama Charlene abapagani bajya bavuga ngo ntiwahaho n'umwana akabakirisito nsipe n'umwana hanyuma ntiwahaho n'umwana nitarimere ko abapagani hanyuma rero kose biramana nyagasani Imana ni nje nayo sha umva ko muyiva yupo yaho se yifi nayikura Mama mureka nje nitonze nigiye cyanje Ei basi ndi kumwima we warabihase twebwe ngo namutetse urya ngo bara testing ngo burya ngo numwukura hase oyo babana jabo yariko oya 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 nabo tujabura aho tura testing tukumva kuno bimeze bira byose cyane iyi fitetse mu itetswe muri ubu buryo ifite gu ifite cyanga uzabitegurire umutware cyangwa uzabitegurire sheri wawe nawe gusura kuba mufite uzajya utegurira abana bawe uzajya utegurira abuzukuru uzategurire abaturanye n'umuntu wese uje wawe ati nzagusura ufite umwanya unabifite uzamutegure kandi azagushimira akubwire ngo Imana iguhe umugisha ndaryohewe turagushimiye Mama kose turagushimiye by'umwihariko kuri mama Charlene fatanyije n'abakunzi banje bankurikirana Imana iguhe umugisha kubwo kwitanga kose kungana gutya uzahane wacu hanyuma rero muri aka kanya nagira ngo ngere ubibutse ya hoteli ariko munakomeze kumenya ko ufite ibiraka byo guteka akazi ko aragafite ibiraka byo guteka akagutegurira mu birori kuko ubuna turi mu birori turi mu birori yaje gutegurira ibirori wazamuhamagara kuri nimero tuzashyira mu kiganiro Imana ibahe umugisha hanyuma hari icyo wumva wabwira abakunzi banjye se ngo nkomeze range nifate neza icyo nababwira murakoze mujye mukurikirana Chanel ya mama Charlene tubabwira ko natwe tubakunda murakoze hanyuma ikindi umuntu ushaka kunsohokana kuri iyi hoteli ariko utazasaba ko turarayo dore mbaye mbibabwiye ntuzasabe ko turarayo ariko ntumbwira ngo tugende mu gitondo tuzindutse ku buryo saa kumi nzaba natashye nageze mu rugo rwose nguhaye karibu by'umwihariko abamama nimubimbwiramwe nimushaka muzambwire tunarareyo nta kibazo Imana ibahe umugisha bye bye